Benshi nta kintu baba bariho, n'abakiriho nta kintu batanga. Ubu ngubu Abanyarwanda ntibambaye, bari broke. Bari aho. Uravuze ngo nta muhungu w'Umunyarwanda ushobora kugurira umukobwa imodoka? Barahari bakeya ariko. Mumubona akavuga ati: "BMW bayiguhe, chérie." Ko ntayo mfite se, ntabwo mbizi, ubwo ntabwo. Impano y'umuhungu w'Umunyarwanda ihambaye y'agaciro wahiye ni iyihe? Impano? Gift wakiriye ivuye ku musore w'Umunyarwanda ni iyihe, yangana gite? Guturuka ku musore, hari ikintu gikomeye yanyishyuriye kandi amafaranga menshi. Ntabwo nakivuga hano, ariko ni nka kwa kundi ushaka kuba urimo gukora nk'ikintu, umuntu agasponsoringa ibintu urimo urakora, kandi yasponsorinzemo amafaranga menshi. Duhereze umubare, ntuvuge umubare uwo ari wo, ariko ni hagati y'amafaranga angahe n'angahe ugereranyije? Hagati ya 8M and 5M. Harimo RAV4 zimwe za 2004. Urumva ko harimo imodoka, aho ngaho harimo akamodoka karimo. Harimo imodoka. Iyo mpitamo imodoka nari kuyibona, ariko ntabwo ariyo nashakaga. Ahubwo se umuhungu aracyabaho? Nonox. Mugendere kure. No ndashaka kugira ngo tuvaneho urujijo, ndashaka tuvaneho urujijo mbere ko tuzana part 2 yo muri iriya ntuza. Abantu bari gutanga "I love you" bayihaye nde? Wow.